Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Ikiganiro kikugezaho amakuru arambuye ku bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Ikiganiro gishobora gutuma ukora ibikorwa byawe wabinoza neza ukabasha kwiteza imbere, bityo hagasezererwa ubuhinzi n'ubworozi bya gakondo, hakaba hakorwa ibigezweho bituma umuhinzi yiteza imbere akareka guhinga cyangwa ngo yorore ibyo kurya gusa, akabikora by'ukuri kandi ukabasha guhindura ubuzima bwe bikamufasha bigafasha n'abandi. Uyu munsi turi mu gishanga cya Gatimbazi, ni mu murenge wa Musambiraho mu karere ka Kamonyi. Turaganira n'abahinzi ku birebana n'igihingwa cya soya, igihingwa kitamenyerewe n'abantu benshi mu Rwanda, ariko igihingwa gitanga umusaruro mwiza, igihingwa gishobora kuguteza imbere kikabasha guhindura ubuzima bwawe igihe wakitayeho ukagikurikirana neza. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV. Nge ni Fulgence Kizuera, mbahaye ikaze. Igihingwa cya soya ntikimenyerewe cyane mu buhinzi bwa benshi, kuko ahanini usanga bihingira ibiribwa bitabanje kunyuzwa ahandi kandi bihita bigera vuba. Nubwo na soya hari izera vuba no kurusha ibyo bihingwa, n'abagerageje kuzihinga usanga bazihinga ku buso buto, byumvikane ko n'umusaruro ubabona muke. Nyamara ngo iyo zihinzwe mu buryo bwitaweho, abazihinga nta kindi bumva bahinga uretse iki gihingwa kitajya kibura isoko bibaho, bitewe ahanini n'ibintu bigikomokaho kandi bidasaba ubuhanga buhanitse mu kubigeraho. Nawe se igihingwa kiribwa kikavamo amata, kikavamo inyama, amavuta n'ibindi byinshi, wumva hari ibindi bihingwa bihwanyije nacyo akamaro. Mu gishanga cya Gatsimbazi kiri mu murenge wa Musambira ni mu karere ka Kamonyi, turaganira na Niyo Mungeri Emmanuel, umuhinzi wa soya umaze imyaka isaga 10 akora ubu buhinzi, duruko andatira iki gihingwa yeguriye amaboko. Emmanuel, watangiye guhinga ryari soya duheriye mu ntangiriro, umaze imyaka kingana iki? Urebye soya nayitangiye nyihinga itaraba umwuga, ariko nibuze imaze kugira umwuga mazemo imyaka igera ku 10, ku buryo n'ubu ngubu nkora igihingwa cy'ubutubuzi bw'imbuto nziza nkorana na labo. Turagira ngo utubwire muri make iyo myaka umaze wabashije gukora ibiki, ku buryo watubwira uti soya wenda na abantu ntabwo bayimenyereye cyane, kubera ko abantu batumva wenda ngo turasarura dushyira mu nkono duteke nk'ibishyimbo. Utubwire soya wayibayemo gute, yaba yarakugeje kuki? Soya mu buzima bwanjye ni igihingwa kimfasha, haba mu mirire ni igihingwa gituma ubuzima bwanjye bumera neza. Soya nshatse nyikuramo amata nkanywa n'abana bakanywa, soya nshatse nyiryamo nk'isosi mu muryango wanjye ikadutunga, twabasha kurisha ibindi biribwa nk'umuceri n'ubugari n'iki, kandi ikaba igihingwa cyiza. So iyo nshatse tuyibyazamo tofu ikaba inyama, ku buryo rwose ishobora gusimbura inyama ku biryo. So ku bundi kuri ruhande iyo ngemuye kuri labu, so ni igihingwa cy'iterambere, kuko kugeza uno munsi ku isoko labu igihingwa cya soya kiduha amafaranga menshi, kiro kimwe n'amafaranga 325. Urumva ko ari igihingwa gifite akamaro cyane, nkanjye igihe nayihingiye nabashe kuvanamo amafaranga menshi. Bwa mbere nivanyemo igare, bwa kabiri mvanamo inka. Soya rero ni igihingwa njye nkunda kandi nishimira, n'ubuteka ryose nzahora mpinga. Ndetse nanakubwira yuko hari abandi bahinzi duturanye bigeze ashaka no kundwanya ngo njye mu muceri, bavuga ko nashaka guhinga umuceri, njye nkunda igihingwa cya soya kurusha ibindi bihingwa byose. Emmanuel, nicyo nendaga kukubaza, iyo ufashe ubuzima bwawe ugasa n'ubushyize kuri soya, ibindi bihingwa ugasa n'ugabanyije imbaraga, uba wizeye koko kutazigera ubura isoko? Tubwire igihe wagiye we uhinga soya, ese ntabwo wigeze urumba, ntabwo wigeze ubura isoko, ntabwo wigeze urambirwa, bimeze bite? Soya rero rwose mu buzima bwanjye nyihinga, kuko ndi umutubuzi sinigeze mbura isoko. Impamvu ntigeze mbura isoko, ahubwo ntago njya nuzuza
umusaruro nsabwa kuko tufite isoko muri abo y'imbuto nziza tugemurayo iteka ryose iratugura turabatubuze ni isoko rya kabiri dufite kokofu kokofu umusaruro usigaye wose tuvanye uwo tujyana mu ngo zacu dutunga nawe tugura wose kajya kukoramo tofu amafu yatunga umubiri kandi natwe akahindukira akadufasha ntabwo rwose nigeze muri isoko rya soya kuva nayihinga kuri hegitari ebyiri n'igice aba bahinzi bahingira hamwe barateganya gusarura toni zirindwi ku mafaranga asaga 600 ku kiro ni amafaranga atari make biteze ashobora kuzabafasha guhindura ubuzima bwabo nk'uko uyu muhinzi niyo mungeri Emmanuel abivuga aha aranasobanura ibigomba kwitabwaho ngo umuhinzi ahinge soya imuhe umusaruro koko uzihinga wenda nko kubuhe buso igiye waba warasaruye nk'umusaruro mwishi waba warasaruye wenda nka nk'ibiro bingana gute usibye umunsi mpagarariye itsinda ry'abahinzi abishyize hamwe turi muri kino cyaha cy'agatimbazi twabashije guhinga ubuso bwa hitari ebyiri n'igice ubu turateganya nibuze guhinga gusaruramo toni zigera muri zirindwi kandi ubaza amafaranga 325 ku kiro ni amafaranga menshi ngira ngo nawe ujanishije wakumva ko ari igihingwa gifite akamaro wose uhagarariye itsinda ry'abahinzi reka noneho tubavugeho nabo babayeho bate yurebye imibereho yabo ese ubona bahinga soya babyishimiye ubona ubuzima bwabo bugenda buhinduka duha ubuhamya nk'umuntu ubahagarariye muri aka kanya rwose abahinzi duhingana dukorana barabyishimiye ngira ngo amaso araguha baramutse badashatse guhinga soya babyishimiye nabo baragiye mu buhinzi bw'umuceri nta gato tubashyiraho rero rwose barabyishimiye bitewe n'uko ibafitiye akamaro kanini nta mwana urwara bwaki afite imyambarire myiza ngiyangwaza kwabona barakeye rwose nyirango rwose soya ni igihingwa cyiza kandi cy'ingirakamaro nawe nyiramaso arirebera reka noneho twinjire gatoya mu buryo busa nkaho ari tekinike utubwire nk'umuntu ufite experience mu guhinga ufite ubunararibonye mu guhinga iki gihingwa cya soya ubundi kintu umuntu ugiye guhinga soya agomba kwitondera iki n'iki agomba kwitaho kugira ngo abashe kugira soya nziza bon iyo ugiye guhinga soya ubanza gutunganya umurima wawe neza ukanayihingira igihe ikindi cya kabiri ugomba gushaka imbuto nziza iberanye n'akarere uhingamo nk'ubu ngubu muri iki gishanga twatubuye buso bwa hegitari ebyiri n'igice twari twatubuyemo imbuto ya SB24 iyo mbuto yavuye mu bushakashatsi ni imbuto twavanye muri rabo iyo mbuto ikaba yarizeye ku isoko ku buryo yerera igihe kiringaniye ntabwo ari iminsi myinshi cyane kandi ibasha no gutanga umusaruro mwiza kuri hegitari ngira ngo rero unarebe naho urebe urasanga imbuto twahinze muri iki gishanga hose urebye gusa nuko twahuye n'ibihe bibi umusaruro rwose ugomba kuba mwiza soya barafumbira se soya rero ubundi mu kuyihinga turanza tugatunganya umurima twamara gutunganya umurima tugashyiramo imborera twamara gushyiramo imborera tugashaka rhizobium ibyo bita rhizobium ikura azote yifasha gukura azote mu kirere iyo bita kuyihungira mbere yo kuyitera tukama gushyiraho rhizobium ubundi tugatera nyuma tukazashyiraho ifumbire ya DAP mu kubagara mvaruganda ngo hari soya yerera amezi atatu birumvikana ko ari vuba cyane ariko iyi ngo ntitanga umusaruro wishimiwe cyane ariko SB24 nayo ngo irinzaho icyumweru gusa ku mezi atatu iki gihe si kirekire nk'uko bamwe babikeka ubu rero ngo bamaze no kubona izwi nka S102 yerera amezi atatu gusa n'iminsi ine kandi igatanga umusaruro mwiza ibi byose byumvikanisha ko soya idatinda mu butaka abantu usanga kenshi impamvu batitabira guhinga soya ntitwibone mu bice byinshi ari uko ngo itinda bakavuga ati itinda mu murima nkawe utubwiye soya waba warahinze kera mu gihe gitoya imeze gute cyangwa se utubwire niba koko idatinda ntabwo tubizi na gusa soya idatinda mu murima ni pekasis ariko pekasis kuri hegitari itanga umusaruro muke yari amezi atatu ariko itanga umusaruro muke nka SB nkubwira 24 yerera hafi nayo n'amezi atatu n'iminsi irindwi ntabwo byaca umuntu intege ku minsi ku cyumweru irenzaho ngo bitume bakwanga guhinga SB24 nk'ubu dusanze mu bushakashatsi bw'izindi mbuto zishobora kungana izo twahingaga ubu twashakashatse indi mbuto izindi mbuto amoko y'imbuto enye harimo imbuto 102 twasanze itanga umusaruro utu ushimishije cyane kuko soja 102 twasanze itanga umusaruro
ku biti twaranduye mu murimo 15 iratanga amagarama 719 ubwo izindi imbuto zose ziri munsi yayo iyi ni imbuto twasanze igomba kujya ku isoko kandi ufite n'icyizere yerera iminsi mike cyane yerera amezi 3 n'iminsi 4 ni imbuto twasanze ndetse tugomba kuba twakoresha tugahinga ndetse ntitinze ibindi bihingwa mu murimo ishobora no gusimbura SB twahingaga kuko twasanze umusaruro wayo ushobora kuba wayirenga kandi ikaba yakwira mbere yayo ho gato ikindi kiza cyayo rwose irwanya indwara yihanganiye ibihe bibi byongeye ukurikiranye n'ibihe bibi twagize n'umusaruro yatanze urashimishije iyi mbuto utubwiye usanze yerera igihe gitoya kandi igatanga umusaruro ishobora kubahiriza ya gahunda yuko wasaruye neza soya ushobora kugeza toni 2 kuri hektari iyi mbuto rero nkurikije umusaruro yatanze ku karima ka arimwe iyi mbuto ndetse yaruta niyo twahingaga SB ndetse n'abandi bahinzi ba soya mu Rwanda ndetse mu ntara y'amajyepfo no mu karere dutuyemo nabashishikariza kwihutira gushaka ino mbuto kare bazajya bahinga kuko ni imbuto nziza ifite intete nziza ifite uburemere buhagije ndetse no mu gupima ku musaruro naje gusanga tugiranyije uburemere bw'imbuto n'ubw'ibishishwa ibishogoshogo bivuyeho ibishogoshogo ni bike imbuto zazo zo ni nyinshi bityo rero twasanze imbuto ariyo twifuza gukuzahinga ubutaha kuko ukurikije iminsi yerera nta ndwara gutinza muri amasezo duhinga 3 mu mwaka wayubahiriza hose ntagire nimwe upfusha ubusa Soya ngishobora kuguhembura ukimara kuyisarura. Ibi ngo bica mu ngeri zitandukanye zose zikurikira amafaranga ubona ukizijyana ku isoko. Ariko dore ukuntu kundi soya itunga umuhinzi. Niyo mu ngeri Emmanuel nibyo ansobanurira. Emmanuel umuhinzi arahinze soya mu murima arazisaruye aragiye azigeje mu rugo arahuye cyangwa aratonoye avanye mu soya ze arazirunze. Tubwire ashobora gutangira kurya soya gute havamo ibiki yashyira mu isafuriya gateka yakaranga gahekenya yasya kanu gikoma tubwira bimwe tubwire ibintu ukuna izo soya zishobora kumutunga uretse kugurisha. Soya rero ubwa mbere kumutunga bwa mbere amafaranga yo imbwiye ko ntashaka ntiyakubwira yo nubundi urabizi ko ari ibiryo bihiye ariko soya ubwa mbere ushobora kwivana mu murima wawe ukagenda ukayitumbika ukavanamo igikoma niba nta mata ufite ntwirwaze bwacyo abana bawe iyo ni tapi ya mbere tapi ya kabiri ushobora soya ukwivanamo ugakaranga wari ufitiye umuceri wawe n'utuboga ugasukaho ukarya igasimbura ubunyobwa n'ibindi byose byifashishwa kugira ngo umuntu arye uburyo bwa gatatu soya ushatse wanagakaranga ugahekenya ntacyo gatwewongeyemo umunyu ukanaryoha byongeye kandi soya urayishesha ifite amafu menshi avamo harimo amafu yatunga umubiri iyo yavanze n'agakoma k'ibigori yo ushisha wumva byongeye kandi nanone soya iyo ikaranze neza wabuze uko wigira ushobora kuyikoramo icyayi n'amata yawe yanze ukayibyazamo n'amajyani ya majyani aguhindukira akayikoresha muri ya soya icyayi kikakuryohera ku nshuro ya nyuma rero soya urayitumbika ukayikoramo tofu igasimbura inyama igihe ubuze amafaranga amikoro kujya guhaha uzi ukuntu tofu iryoha urazi ukuntu yokeje ibyara akanyama kameze nk'umwijima w'inka ndetse n'abandi batarayihinga njye nayibakundisha ku buryo nibashaka bazanyukire kuri kokofu warebe dufite ahantu hayitunganyiriza hariya ku isoko ryacu ni mu kanya muri buze kwirebera hari byinshi bikorwa muri soya wenda ntababwiye Indi mpungenge abadahinga soya bajyaga bibwira ngo nuko iki gihingwa gishobora kuba kigundura umurima wagihinga ntibizakuruhire gusubizamo izindi mbuto nyamara kubwa bazihinga ayo makuru nayo ngo nibihuha ahubwo ngo soya iyo uyihinze uba wongereye ifumbire mu murima ariko ngo ugomba kwirinda kuyivanga n'indi myaka nubwo n'ubusanzwe uburyo bwo kuvangavanga imyaka butizewe mu buhinzi bugezweho dore uko umuhinzi wazo abisobanura hanyuma hari abantu batekereza ngo soya ngo yigiye mu murima ngo urarumba njya numva babivuga ngo ku buryo ngo ushobora kongera guhingaho ibindi bihingwa ngo ntibikunde ibyo bintu biraba ese niba bitaba watumara impungenge cyangwa wamara impungenge abibaza icyo kintu urakoze cyane n'ubu ngubu dukora n'umushinga N2 Africa wibanda cyane ku bihingwa bikura zote mu kirere ahubwo soya ni igihingwa fumbire soya ni igihingwa fumbire ahantu ivuye iba yakuriye azote imyunyu myinshi mu kirere aho uyivanye rero
ni hahandi ushobora gusanga imyaka yawe ushyizemo irera neza cyane kuko yakuyemo izindi ntungagihingwa nyinshi ku buryo zunganira ifumbire uzashyiramo n'igihingwa ugiye guteramo kikera neza rwose ibyo abantu bavuga ngo arabeshya ugize amahirwe abanza guhingamo soya nyuma ukikurikizaho ibigori byawe ubundi ukazashyiraho imboga cyangwa ibirayi umusaruro mwiza cyane pe kandi soya itunganya umurima kuko umurima ivuyemo woroshye ubasha gufata amazi rwose soya ni igihingwa njye nashishikariza abahinzi kugira ngo bagihinge kuko ni igihingwa fumbire nacyo ubwacyo hari ahantu ngengera ngasanga bayivanze n'indi myaka n'ubwo gahunda yo kuvanga imyaka abantu bagenda bisobanurirwa ko atari byiza ese soya kwivanga n'indi myaka bishobora kuyibangamira soya rero kwivanga n'indi myaka ntago ari byiza kuko ya myaka ivanze nayo irayibangamira ikayibuza gukura azote mu kirere rwose nubwo kuvanga imyaka ari byiza bishobora kuba byatanga umusaruro kuri bamwe ariko njye ku bwanjye nk'umutubuzi nta kintu cy'igihingwa ashobora kuvanga n'imyaka yanjye kuko n'imyunyu mba nayigeneye kugira ngo itange umusaruro ushimishije nifuza cya gihingwa kiba cyayicuze bityo n'umusaruro nifuza simbashe kuwugeraho niyo mpamvu n'ubu nutera amaso muri iki gishanga cyose ureba nta kindi gihingwa usangamo urasanga ari soya gusa bityo n'intego yanjye yo kubona umusaruro nababwira ko mbasha kugeraho na ya ntego kugira ngo mbashe kwitunga ndetse n'abo dukorana babashe kwiteza imbere ikabasha kugerwaho ngira ngo ibyo nyiramaso yerekwa bike ibindi akirebera urebe n'usanga hari ikindi gihingwa tuba twaravanzemo ndabona kubeshya ukurikije ubushobozi bw'inganda ziri mu gihugu zikeneye gutunganya soya ngo ivemo ibindi byinshi bituma hibazwa niba abahinzi ba soya bashobora guhaza izo nganda ariko ngo ntibarazihaza ariho uyu muhinzi ahera akangurira abandi kwitabira iki gihingwa murabona uburyo abahinzi bahingamo soya bishobora kuzahaza izi nganda ziri mu gihugu zikeneye uyu musaruro ungana gutyo gusa twashishikariza abahinzi guhinga soya ko nk'ubu uruganda rwatubwiye rw'ibugesera rwadusabye isoko ariko ntiturasha kuribona kuko soya duhingira cyari nke tuvanamo iyo tugemura muri rabu ukajya guhingwa n'abandi bahinzi twatuburiye isigaye tukayiha gukofu ikabirarangiye tukavana iyo dushyira mu ngo zacu ubundi soya ikabirarangiye nakubwira ngo biba byanadukunda ngo twagure ubuso icyakora mu minsi itaha turitegura no kwagura ubuso tugahinga n'igasozi kugira ngo tubashe gusagura amasoko uko bikwiye none hari ingorane se mwaba muhura nazo mu guhinga iki gihingwa ingorane rero kereka ibihe bibi by'imvura ibihe bibi by'izuba biza bikaturumbya izindi ngorane dukunze guhura nazo ni ibihe by'izuba by'amahindu naza akatwangiriza ibyo ni ibitabona ukugira ntabwo soya igira ingorane nyinshi izindi ngorane zakunze kubaho zarakemutse hari udusimba tw'ishyamba bita sheniye udusheniye tumeze nk'akagungu tujya dukunda kuzamo tukayirya ariko ubu umuti warabonetse ntabwo kikiri ikibazo cyane ingorane cyane ni igihe cy'izuba ryinshi rituma nk'ubu reba twarayiteye tumaze kuyitera imvura yacika kandi soya mbabwira mw'abantu mwe abanyamakuru mwe soya iyiteye mu butaka ntivomererwa iyo ushaka kuyitera ivomereye irabora ntimera niyo ugiye kuyitera ni n'ibanga mbibe rya soya mbere yo kuyitera ushaka gutera soya banza uvomere ubutaka bwawe munetere noneho uyitere ubutaka munetere iyo wavomere yagezemo irabora pe ni nayo mpamvu usanga izi mbuto zacu zimwe zeze izindi zikari inyuma twagize ikibazo cyo kubura amazi tubanza gushaka gukora kanari wayibonye haruguru aho tumariye gukora kanari nibwo twabashije gutera zino mbuto niyo mpamvu wabonye soya yacu yasiganwe ukabona tudafite umusaruro uri kuri gahunda imwe ndetse n'aho hantu ushobora kubona tuzarumbya kuko iya nyuma ntizatanga umusaruro nk'iya mbere nigeze nkubwira ko umuhinzi wa soya ushaka guhinga soya neza agomba guhingira igihe niyo ntwaro y'ubuhinzi burya ikintu kitahingiye igihe cyose kiba cyapfuye uburwayi bukunze kwibasira soya harimo izo sheniye nakubwiye utwo tunyabwoya harimo n'utundi dusimba tuyibasira tukaza tukayidomagura tukipfundika mu mababi natwe turatandukanye harimo n'indi n'urugese ikindi dukunze guhura nacyo ni karansi imyunyu mike mu butaka ariko ibyo byose twabifatiye ingamba kuko aho dusanze karansi twifashisha ishwagara tukongeramo amafumbire aho duhuye na sheniye dutera imiti nka superimetirine cyangwa roketi
ubu rwose ntago ari ingorane cyane mu guhinga soya. Ikintu kituzaza cyane ni izuba n'amahindu. Uyu muhinzi ahamya neza ko umuntu ashobora guhinga soya ikamuteza imbere rwose. Ikibazo bagihura nacyo ngo ni ubutaka buto, ariko uyu muhinzi ntazu yaza mu kwishimira amafaranga bazagurirwaho kwahagije ku muhinzi. Amafaranga asaga 800 ku kiro kimwe cya soya, ariko ngo bagomba kumenya amasoko agezweho aho kubunza umusaruro wabo. Ikindi ngo kubona inyungu wifuza ntugomba kuba wenyine, ugomba kwishyira hamwe n'abandi. Ushobora guhinga soya kuko ikaba yahindura ubuzima bwawe ku buryo ushobora gukangurira abantu. Soya uyihinze ukagira umwuga. Gusa twe ntago dufite ubutaka buke, ntago nakubwira ngo ku muhindo duhinga soya kwituma tugahinga soya, ariko ku buryo ku muhindo duhinga soya ikatugira akamaro. Ariko soya wayihinze neza ukayitaho, nawe ni igihingwa cy'ingirakamaro kandi ushobora guhinda ubuzima bwawe. Muyihinga kangahe mu mwaka? Ni rimwe nayo? Mu mwaka tuyihinga rimwe, nyine muri sezo A. Sezo B duhingamo ibigori, sezo C duhinga imboga. Iyo duhinze imboga duhingamo ibirayi. Nuko dusimburanya ibihingwa byacu. Nubwo wakatubwiyeho ubu isoko rihagaze gute, noneho ushobora ikiro kigura amafaranga angahe? Ese yaba ari menshi, yaba ari make? Tubwire. Tugiranyije n'ibihe byashize, uyu mwaka rwose igiciro kirashimishije, kuko twaganiriye n'isoko ryacu muri Rabu. Kugeza uno munsi igiciro kirashimishije, ko bazatubura ku mafaranga 825 arahagije ku muhinzi rwose, ntago ari make. Hari igihe wenda usanga abahinzi ugasanga baravuga bati ikibazo cy'umuhinzi ni isoko, hari igihe bimanuka, hari igihe bizamuka. Iyo byamanutse cyane bigera kurangaye? Ubundi hari igihe byamanukaga bikagera kuri 500, ariko wajya no ku isoko baguhenze. Burya rega umuhinzi udahingira isoko arahomba. Iyo ugiye ku isoko baguha amafaranga 400, 300, umucuzi aranza kuyikugurira akijyana aho Bugesera bakamwihera 700, 800, urumva ko uba wahombye nyine. Ndetse abenshi mu bahinzi bandi bataramenya guhingira isoko, arahinga bakamuha 2, abandi akagera akayitunganya bakajya kwigurishiriza ku masoko ahenze. Ndetse hari na benshi bahingaga agasozi duturanye bagurira ku mafaranga 300, 500, 400, ugasanga uyiguze aregemuye bamuhereye 650, 700. Urumva ko nta kamaro yamumarira. Ariko nkatwe tumaze kumenya ubuhinzi bw'umwuga, twe duhinga imbuto nziza tukayikorana n'impuguke za Rabu zikayikurikirana, zikareba ko ifite ubuziranenge, zikayijyana muri laboratwari zikayisuzuma. Ubwo zimaze kwiyemeza ziduha komande yo kuyigemura. Iyo tugemuye baratwishyura pe amafaranga ashimishije. Ibi byose ntekereza ko byaba biterwa no guhingira mu makoperative. Umuhinzi nga ku giti cye izamutaje. Ye, urakoze cyane rwose. Kwishyira hamwe ni ingirakamaro. Ahubwo nabwira n'abanashikaza n'abandi batarishyira hamwe ko bagomba kuza tukegerana, tukabasha kwiteza imbere. Kuko nyamwigendaho ntaho yamugeza rwose. Koperative Kokof ifasha aba bahinzi ba soya muri iki gice kuboneza iki gihingwa. Ivuga ko ubu hamaze gutoranywa imbuto abahinzi bishimira nkibaha umusaruro ukenewe mu gihe bifuza. Uku gutoranya kandi gukorwa mu bushakashatsi bubera imbere y'abaturage mu mirima yabo. Nzigiye Siriro, umwagoronome muri koperative, avuga ko abahinzi aribwo bahinga bishimye. Anavuga ko kuba imbuto igeragerejwe ku butaka runaka idashobora kwanga ubundi mu gihe biherereye mu karere kamwe. Iki gikorwa tujya kugitangira ubundi ni nk'inshingano za Kokofe zo gukorana n'abahinzi, ariko ibyo tubukorana nabo babigizemo uruhare. Mbere hajyaga haza imbuto zigaturuka muri Rabu hanyuma tukazishyira mu bahinzi, ariko ukabona ko abahinzi batazi imikurire yazo, batazi imigendekere yazo nk'izihuye n'indwara, ukumva ko abahinzi batabyishimira cyane. Niyo mpamvu rero nka Kokofe ifatanyije n'abaterankunga bayo ndetse na Rabu ubushakashatsi twabwegereje abaturage, twaravuze ngo abaturage bagire uruhare mu bibakorerwa harimo n'ubushakashatsi ku mbuto nziza duhereye ku mirima yabo iwabo mu rugo. Ndetse navuga yuko uretse n'imirima rusange no mu ngo abahinzi bacu ubushakashatsi bwakorewemo, tukajya tubaha imbuto nkeya y'amoko atandukanye ya soya bakayihinga bakareba uburyo yera nkabasura
hanyuma tukazakora umunsi wo guhuriza ku murima rusange tugatanga amakuru buri muhinzi wese akagira uruhare ku kwemera no kubona iyo mbuto koko kwishobora kwera mu butaka bwe ndetse no mu mirima rusange ya hantu hatwegereye bizakemura ikibazo gikunze kuboneka mu buhinzi cy'imbuto zimwe na zimwe zitishimira akarere zitishimira ubutaka bw'abaturage nahani naho tuba dufite icyizere dukurikije navuga imiterere y'akarere buriya nubwo wenda ubutaka ushobora gusanga hamwe ari umucanga ariko ntago bihindura cyane ku miterere y'akarere kose rimwe na rimwe yenda ushobora kuba umucanga ariko buburamo nk'imborera tukabwongeramo imborera ariko icyo dukora twebwe ni ukureba ese iyi mbuto koko mu karere kacu irahera dukurikije kondisiyo klimatike za rusange ni nyinshi tudakigendeye ku kantu kamwe ko gashobora gukosoka ubutaka dushobora kubukosora yenda bufite ifumbire nkeya amazi yenda tugahinga mu gishanga ariko muri rusange kondisiyo klimatike zose nibuze tuba twizera yuko iyo mbuto zizayubahiriza iyi gahunda yo gusoreza ubushakashatsi mu mirima y'abaturage ngo ni nziza uretse ko ubu buryo bunateganyijwe mu bushakashatsi ngo bafasha abaturage guhinga imbuto bayifiteho amakuru arambuye ubu bushakashatsi kandi ku gihingwa runaka bukorwa ngo hamenyekane ubwiza bwacyo ngo butwara imyaka igera kuri ine cyane cyane nko kuri iki gihingwa cya soya Mathilde Uwizeye umushakashatsi ku gihingwa cya soya mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RABU dore uko abisobanura Ibi bifasha yuko umuhinzi noneho avuga ati iyi ngiyi nange nayigizeho uruhare. Nta kindi abavuga yayangira kuko nawe yabyirebeye yayikurikiranye ntago azavuga ngo ntabwo yera kandi nawe yarahinzeho akayitangaho n'amakuru. Ubundi mu bushakashatsi hari icyo kuvuga ngo gukorana ubushakashatsi hamwe n'umuhinzi. Iyo akaba ari intera iba ari iya nyuma kugira ngo uvuge ngo ese abahinzi bo babibonye bate bikaba noneho aho ngaho icyo cyiciro kirangiye ubasha kuba wavuga ngo izi mbuto noneho turazihereza komite izishyire ku mugaragaro zemerwe mu gihugu ko zakoreshwa na buri muhinzi ko ziba zemewe muri buri gace kose twabamaje kubona iziberanye na buri hantu imbuto tuyigerageza nk'ama iyo ivuye mu kuvuga ngo kwihuzahuza nka ziriya zari nshyashya twagiye duhuzahuza imbuto yera bike n'imbuto yera byinshi ariko ifite igihe kirekire dushaka kugira ngo turebe imbuto yakwera mu gihe gito kandi umusaruro wayo ukaba uri muremure icyo cyiciro tukimaramo hafi nk'imyaka nk'ibiri ku mwaka wa gatatu noneho tukabasha kuzigeragereza mu mirima y'umwihariko y'ikigo ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo amasezo abiri noneho ku mwaka ukurikiyeho wa kane tukaba twabasha gutangira kuvuga ngo ese hirya no hino ko tubashe kubona yuko izi ngizi zimeze neza zifite umwimerere nk'uwo twifuzaga tubashije kuzijyana mu baturage bakeya byaba bimeze bite wabona yuko muri abaturage bakeya zimeze neza noneho ukagura imbibi ukagera ku baturage benshi twagerageje amasizeni urebye guhera muri 2015 nibwo twatangiye kuba twazijyana hirya no hino sizeni yenda ikaba yagiramo imvura nkeya iyindi ikagira imvura nyinshi iyo misaruro yose tukagenda dukusakusanya noneho dufatira hamwe tureba mu ayene yazo noneho turavuga ngo izi mbuto noneho reka turebe noneho abahinzi b'abandi bafite banini bafite amatsinda
agaragara tubashe kuba twakorana nabo noneho aribo babasha kuba bahagararira abandi mu gace turimo. Reka tubashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi, aho twaganiriye ku gihingwa cya soya, igihingwa gihinzwe muri iki gishanga cya Gatimbazi mu murenge wa Musambira ho mu karere ka Kamonyi. Twashije kuganira n'abahinzi ibirebana n'iki gihingwa, maze babasha kutubwira uburyo biteje imbere n'uburyo iki gikorwa cy'ubuhinzi babasha kugishyiramo imbaraga kandi bakita kuri iki gihingwa kikabasha guhindura ubuzima bwabo. Mbabwira ko soya wayihinze neza ukayitaho ishobora kuguteza imbere ukaba wagira ku cyo wifuza. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV. Ngenera Fulgence Kizwera, reka mbararikire ikiganiro cy'ubutaha. Imana ibarinde.